Nutarayikinga video nk'iyi cyangwa ngo uyisharinge, uzarayikinga iyihe koko? Nyita umunyamwaku cyangwa unyita umunyamugisha, ariko niba udashoboye kwihanganira ibibi byanjye, ntuzigere ubasha no kubona ibyiza byanjye. Ariko njye nshobora kukubwira uwo uri we. Nta muntu nkeneye ngo ambwire uwo ndi we, ahubwo ninjye ugomba kubwira abantu uwo ndi we. None njye ko nshaka kumenya ikintu giteye abantu ubwoba? Ngo urashaka kumenya ikintu giteye abantu ubwoba? Eh, ndashaka kukimenya. Ikintu cya mbere giteye abantu ubwoba ni ugutsinda kwawe, ni nayo mpamvu bakurwanya. Noneho uzarekeraho kugira icyo ukora, ntugire aho ugera, abantu bose bazahita bagukunda. Iyo utabasha guhatana, abantu baragukunda. Uzarekeraho kugira icyo ukora, ntugire aho ugera, ndetse ntunagerageze kuzamuka urwego rw'ubuzima, abantu bose bazagukunda. Iyo utabasha guhatana, abantu baragukunda. Harya ngo abanzi bawe bizera iki? Nizera ko abanzi banjye aribo banyongerera imbaraga zo gukora cyane. None se Dashi, ari ukubaho wenyine wishimye no kubana n'umuntu utazatuma wishima, wahitamo iki? Nahitamo kubaho njyenyine nishimye kuruta kubana n'umuntu utazatuma nishima ubuzima bwanjye bwose. Harya ngo wanga iki? Nanga urunuka abitwa ko basenga ariko bagashyigikira ibikorwa by'ihohoterwa. None se igitabo gitagatifu kitubwira iki? Igitabo gitagatifu kitubwira ko ukuri ariko kuzatubatura, ariko kuri iyi si siko bimeze, ahubwo ibihari biteye ubwoba. Kubera iki se? Kubera ko iyo uhagaze ku kuri, uhora uhagaze wenyine. Uvuze ngo iki? Niba uhagaze ku kuri, ujye uhora witeguye no guhagarara wenyine. None se amahitamo yose nakora yagenda uko mbyifuza ra? Siko amahitamo yose uzakora mu buzima azajya agenda uko ubyifuza. Kubera iki se? Hari ayo uzajya ukora akakubabaza cyane. Ibyo rwose ujye uhora ubizirikana, bizatuma wumva ko mu buzima byose bishoboka. None se Dashi, icyaha kirahemba? Icyaha ntikijya gihemba, kandi uburezi ni rwo rufunguzo. Ushobora kubona umuntu ugaragara neza mu maso y'abantu, ariko inyuma y'ubwo bwiza bwe huzuyemo ibinyoma, uburyarya.